gatanu bazakubwira ko amakipe ya Kiyovu Sport na Rayon Sport yarafitanye ubukeba bwo ku rwego rwo hejuru, aho umukino wahuzaga aya makipe yombi ari wo warebwaga n'abafana benshi mu rwa Gasabo. Uyu mwaka w'imikino wa 2024-2025 kuva watangira, Kiyovu Sport na Rayon Sport zatangiye zitari ku rwego rumwe, kuko ikipe ya Kiyovu Sport yatangiranye ibibazo bya mikoro n'ubu ngubu bikaba bitari byakemuka. Byari ibyumweru bibiri byatangijwe n'abahoze bayobora ikipe ya Kiyovu Sport barangajwe imbere na Juvenal Mvukihe wabwiye abigize kuyobora Rayon Sport ko bagomba kumva ikipe ya Kiyovu Sport byanga byakunda. Ku munsi wa 8 wa shampiyona y'u Rwanda, aya makipe yombi yagombaga guhuriraho tariki 2 z'ukwezi kwa 11 2024, n'undi munsi w'amateka hagati ya Kiyovu Sport na Rayon Sport muri shampiyona y'u Rwanda. Rayon Sport yari yakira ikipe ya Kiyovu Sport kuri Kigali Play Stadium ku isaha y'isa 12. Uko bisanzwe n'ubundi abafana ku mpande zombi, imigabo n'imigambi byari byinshi, byari byishimo kandi bikomeye kubigize kuyobora Rayon Sport barangajwe imbere na Paul Muvunyi, Munyakazi Sadate na Gacinya Chance Denis n'abandi bari bongeye guhurira hamwe bakora ibyo bakunda ku ikipe yabo. Umukino w'abakeba wasifuwe na Ishimwe Claude bakunze kwita Cyucyuri, yari yongerejwe n'umusifuzi wa mbere wo ku ruhande Ishimwe Didier ndetse na Maniragaba Valerie. Umusifuzi wa kane yari Nshimyumuremyi Abdara. Myugariro wa Rayon Sport Nsayimana Aimable yari yongeye kuza mu bakinnyi babanza mu kibuga. Umutoza Robertinho yari yongeye guha amahirwe. Ku ruhande rwa Kiyovu Sport bari babandi basanzwe babanza mu kibuga. Ku isaha y'isa 12:01 nibwo umukino watangiye. Rayon Sport itangira irusha Kiyovu Sport, ariko ukabona yuko Robertinho hari icyo ashaka gukora n'abasore be, ariko Kiyovu Sport nayo igakomeza kwihagararaho. Byatumye iminota 45 y'igice cya mbere irangira amakipe yombi anganya ubusa ku busa. Igice cya kabiri cyatangiye Robertinho akora impinduka, Adama Bagayogo asimbura Eranga Junior, Omborenga Fitina asimbura Serumogo Ali. Ahangaha ibintu byatangiye guhinduka. Agapira ka Rayon Sport na ka Kiyovu Sport gatangira kunyera kuri tapi ya Kigali Play Stadium. Kiyovu Sport yatangiye kotsa igituti izamu rya Rayon Sport, ariko Kadime Ndiaye akomeza kubibamba. Ibintu byahindutse ku minota 59 ubwo Iragwa Haji yafataga icyemezo agacuma abakinnyi ba Kiyovu Sport mu kibuga mo hagati, atera umupira n'akaguru k'iburyo. Umunyezamu Nzeye Rwanda Jihadi umupira ajya kuwutoragura mu ncundura, arizamukira gatura barashaka gushoto. Umwana w'ikayovereyo terekamo. Iki gitego nicyo cyakanywe ikipe ya Rayon Sport. Byari byaguye kwinjira mu mukino, itangira gusatira cyane ikipe ya Kiyovu Sport. Umunota 76 Rayon Sport yabonye igitego cya kabiri ubwo Adama Bagayogo yabonye umupira mu kibuga hagati akawuzamukana gato ashyira mu izamu ishoti rikomeye. Nzeye Rwanda Jihad umupira ukuramo awihera Iragwa Haji, nawe awushyira mu rucundura. Kiba igitego cya kabiri cya Rayon Sport. Attention! Rayon hatarongera. Attention! Tirikomeye cyane rya Adama Bagayogo muzamu Jihad awukuramo ugarura ku kirenge uyu mwana wo mu misozi no mu bibaya bya Kayove muri Rutsiro. Iragwa Rayon Adama Bagayogo arifora ritakuma aravuga ati mwanyimye access Kiyovu Sport ntabwo nabinjiramo, nababonye abadefenseri bahagaze neza, reka mbashotere kure. Umwana arifora arekura urutambi. Kiyovu Sport itari bwumve ibiyibayeho nyuma yo gutsindwa igitego cya kabiri ku minota 78. Fanganye yungukiye mu guhagarara nabi kwa bamyugara ba Kiyovu Sport, atsindira Rayon Sport igitego cya gatatu. Igishi atasi imbere za Muforunganye.
umuntu foruganye umwana waturutse Dakar muri Senegal aravuga ati nta blague nta mikino mfite ahabwa pase y'amazi na Muhire Kevin akurura abadefanseri mpira arawukwega arawujyana arakwega awushyira mu maso umuzamu afunga premier poto ari kwega gato cyane mpira awuhindurira ibumoso arekura amaterekamo. Ku ruhande rw'umutoza wa Rayon Sport Robertinho we byagaragaraga ko anyotoye n'ibitego byinshi. Ku munota wa gatanu w'inyongera mu minota 90 nibwo Adama Bagayogo nawe yagiye ku rutonde rw'abatsinda ikipe ya Rayon Sport muri uyu mukino wa Kiyovu Sport nyuma yo gutsinda igitego cyiza ku mupira yatera inyuma y'urubuga rw'amahina ugakora ku mukinnyi wa Kiyovu Sport maze ukajya mu izamu. Ibitego 4 bya Rayon Sport byose bijyamo. Attention! Mushimangiza umusumari wa nyuma 4. Umukino w'umunsi wa 8 urangira ikipe ya Kiyovu Sport yongeye gutsindwa ibindi bitego 4. Rayon Sport nayo ikomeza agahigo ko kudatakaza umukino n'umwe mu mikino yose imaze gukina muri shampiyona y'u Rwanda. Abafana ba Rayon Sport byari ibyishimo gusa nyuma yo gutsinda umukeba wabo Kiyovu Sport. Ubundi twebwe ikintu dukoze uriya wari umurambo wari uri ku gasozi twatwishinguye mu cyubahiro nicyo kintu twebwe tuyikoreye kandi ntabwo ari na yonyine iriya mesaje turashaka piyara mudaperi umva mubwira akantu kamwe reka mubwira akantu kamwe iriya kipe ihora ibibazo byarukesha amavubi Kiyovu uyu ni imyaka 31 idatwara igikombe hano nyimanu ya Burundi nikuye muri shampiyona nikuye mu cyiciro cya mbere Burundi wijya mu cya mbere no mu cya kabiri kuko nikishoboye imikino 8 amanota 15. Umutoza wa Rayon Sport Robertinho intego ni imwe no gutwara igikombe cya shampiyona ngo naho ubundi gutsinda ikipe ya Kiyovu Sport ngo ni ibintu bisanzwe biba. 100% la base de l'équipe. Je dois faire jouer quelqu'un d'autre. Ijana ku ijana aha niho ikipe ihera iyo dukina kuriya dukinana. Kwa gatatu w'icyumweru gitaha tuzaba dufite n'undi mukino. Reba ntabwo ari ubwa mbere bibaye Rayon Sport itsinda umukino mu gice cya kabiri. Aka ni akazi k'abatoza nanjye abakinnyi birabareba bakabona igikenewe mu gice cya kabiri. Niyo mpamvu nishimye cyane ntabwo nitaye ku bitagenda neza gusa Rayon Sport gake gake izagenda izamuka. Turashaka Rayon Sport buri wese ari buze kumva akumva ubushobozi bwayo bw'intsinzi mu kibuga. Ibyo tubigeraho kubera akazi dukorera hamwe. Icyo twibandaho n'umukino wacu wo gutsinda ibitego. Ndashimira abakinnyi bose, ndashimira abafana, ndashimira abantu bashya baje hano. Kuva baza hahindutse byinshi, umwuka warahindutse. Iyo rero niyo Rayon Sport nkuru. Ntabwo dukwiye gutekereza hafi ahubwo tugomba gutekereza byagutse. Nibigenda gutyo tuzakomera. Intego yacu izaba gutwara ibikombe tukabona itike ya Champions League. Will be big. Our objective will be to be champion and qualified in Champions League. Paul Muvunyi wari wongeye kugaruka mu rwambara rwa Rayon Sport yijeje abakunzi ba Rayon Sport igikombe ariko kandi yafashwe n'ikiniga ubwo yishimiraga iyi ntsinzi. Bimeze neza bigenze neza ni intangiriro kandi intangiriro ni iherezo byiza. Aya marira asobanuye iki perezida? Marira nayo ibyishimo aba rero nuko igikombe turagifite. Uyu munsi wa 8 wa shampiyona y'u Rwanda usize ikipe ya Rayon Sport ku mwanya wa gatatu n'amanota 18 mu mikino 6 imaze gukina muri shampiyona y'u Rwanda. Aho ikipe ya Kiyovu Sport ikaba iri ku mwanya wa 16 n'amanota 3. Rayon Sport ku munsi wa 9 izakina n'ikipe ya Musanze Football Club. Ni umukino uzabera i Musanze ku munsi wo kuwa gatatu. Naho Kiyovu Sport izakira ikipe ya Gasogi United kuri Kigali Pele Stadium ku wa kabiri.